Coisa é trabalhar para custear os desejos da menina. As meninas são Igomba kuva mu Bushinwa, ni ukubera iki se imyenda igomba kuva muri Turikiya? Bamupadere nawe ngaza arakoze cyane rero umuvandimwe wacu. Uzahora uri uwanjye. Ey, bebebe, bebebe. Torne o seu dia inesquecível. Quer animar o seu evento com boa música? Escolha Gen Boy. Gen Boy faz a festa acontecer para serenatas, casamentos, batizados, homenagens, inaugurações, aniversários e muito mais. Gen Boy, a melhor opção para animar os seus convidados. Faça já a sua reserva para seu evento pelo contacto 84 77 16 420 ou 86 93 09 81 3. Gen Boy faz a festa acontecer. Gen Boy, a festa já começou. Uri mami nk'abadadi wawe. Twongeye kubasuhuza rero abakurikiye Ajuda TV, duhora tubabwira yuko buri gihe ni ibishya gusa. Nk'uko rero mutube mubizi, mwibuke gukanda subscribe, mujye muri comment, mukore like kugira ngo mubashe gukurikira Ajuda televiziyo yanyu ikorera hano muri Mozambique. Niyo mpamvu rero uyu munsi nk'uko mubibona twatembereye tujya gusura umuvandimwe mubona imbere yanyu. Ndagira ngo muhe ijambo abanza abibwire, noneho tubabwire impamvu twamugendereye ni iyihe, kandi tunamusuhuza cyane. Ndakeka yuko bamwe muri Mozambique baramuzi, ariko n'abatamuzi araboneraho kubibwira. Ndumva rwose umuvandimwe njye muzi ku izina Eric, ariko ni umuntu w'umupapa nawe agiye kwivuga, ubundi dukomeze ikiganiro. Eric, ijambo ni iryawe. Ya, murakoze cyane. Ku mazina yanjye banyita Maniraguha Eric, ndi umushoramari mu byerekeranye n'ubudozi, nkaba nkorera muri Mozambique, Maputo, mu cyanya cyahariwe inganda Zimpeto Business Center. Murakoze cyane, ni karibu iwacu. Ya, okay. Arakoze cyane rero Eric, nk'uko amaze kubibwira akorera we akora business, ntabwo ari nka bya bindi mwari mwaramenyereye ngo turahamagara umucuruzi. Akora business y'ubudozi, ubwo afite atelier nk'uko ari bubidusobanurire. Ndakeka rero tudatinze, Eric, twebwe impamvu twakugendereye hano, twaturutse ahantu kure, ni twakugendereye ku mpamvu ikurikira: ko uri umunyarwanda ukaba ukorera business hano muri Mozambique, watekereje ute kuba wakora iyi business y'ama atelier ukareka ubucuruzi? Wabihisemo gute kugira ngo wenda utinyure n'abandi babe ba wabitangiye ryari? Muri make, wabitangiye hano muri Mozambique cyangwa no mu Rwanda wabikoraga? Mbo, murakoze cyane. Ubudozi ni ikintu nahoze nkunda kuva nkiri umwana, gusa biza kugera igihe ubwo nacuruzaga imyenda nabona imyifatire y'abantu, uburyo bambara imyenda, uburyo bayibona bibagoye, uburyo ituruka kure, igitekerezo kiza gutyo. Ndavuga se ni ukubera iki imyenda igomba kuva mu Bushinwa? Ni ukubera iki se imyenda igomba kuva muri Turikiya? Ndavuga ati nanone ubwo tugenda tubura imyenda gutya, rimwe na rimwe yabuze ntiyabuze, ndavuga ati hari ukuntu umuntu byashoboka ko akora imyenda gutya. Igitekerezo cyaje njyamo, byatangiye ntabwo mbimazemo igihe, ubu, nabitangiye mu kwa kabiri k'uyu mwaka wa 2023. Urumva ko biracyari bishyashya, ariko Ya, byasabye no bigenda kwiyegeranya kugira ngo ubushobozi bugende buzamuka. Ya, nk'uko rero umuvandimwe wacu amaze kubitubwira, Eric ababwiye ko ni ibintu byamubagamo, ni indoto yabaga afite, kandi akareba ko igihe azabona ubushobozi. Azabasha kujya gute kuzishyira mu bikorwa. Niyo mpamvu rero yagize gutya aba aratangiye. Hano twamusanze ni mu biro byanyu. Yewe, ni aho twakirira reception y'abakiriya batugana, tukagira n'aho dukorera. Noneho rero twihuse, mbabwira ko abadukurikiye ni Ajuda TV. Hari ibibazo rero twateganyirije kugira ngo tubaze umuvandimwe wacu Eric, kugira ngo abashe kubisubiza. Eric, urebye umaze kugera hano muri ndakeka ni Zipeto, abantu bari Zipeto barahazi, ngira ngo bayita Zipeto Business Center, na ahantu hahuriye n'ama business menshi. Ese muri make, ukimara kugera hano utangira byagusabye izihe mbaraga? Oh, nk'uko mubizi, gutangiza business ni ibintu biba bisaba kumanza wabitekerezaho. Ugomba kumanza wicara ugategura business yawe, ukareba icyo bizagusaba. Izi business mu by'ukuri, Abanyarwanda benshi hano muri Mozambique dukunze kubona turi muri business z'ibiryo, ibinyobwa, ari za business mbese nabyita usettinga uyu munsi cyangwa se ukora uyu munsi bikarara ubonye Ubonye amafaranga mu ntoki. Amafaranga mu ntoki. Murakoze. Ariko business zitari ibyo ni ibindi biba bihabanye. Biba bisaba kugira ngo utegure umushinga, warangiza kuwutegura ugategura amafaranga azagufasha mu mizo ya mbere, harimo guhemba abakozi, harimo gukodesha aho ukorera, kugura amamashini niba ariyo ukoresha, kugura ibikoresho ugomba gukoramo iyo myenda. Urumva ko ni ibintu biba bitandukanye, ariko ntabwo aba ari ibintu, ni ibintu byiza ku muntu utinyutse akaba yabijyamo. Bigorana ku nshuro ya mbere, ariko ntekereza ko umuntu ufite inzozi runaka ntabwo bimugora cyane. Ok, twihuse rero, arakoze umuvandimwe wacu Eric, adushubije neza. None Eric, wenda atari ikibazo cy'amatsiko, mu gutangira ese abakiriya, kuko burya ngo hari abantu bajya bavuga ko ngo hari imigani bajya baca ngo ay'umugabo namuraye ku mutwe. Ese koko mu gutangira ino business, kuko urabona ni ibintu by'amakomande ukora, ese uko kwihangana n'izo mbaraga zo kugira ngo ube waryama nta faranga ushyize mu mufuka, wabashije kubyakira gute? Mu by'ukuri ntabwo ushobora kuvuga ko ushobora gutangira business ngo urare udafashe ku mafaranga. Ashobora kuba ari makeya, ariko araboneka. Ariko ikibazo kibaho ni igihe ugiye gutangira business. Mu by'ukuri izi ni business ziba zisaba ko umuntu ahaguruka pe, ugahaguruka aho wicaye, atari bya bindi byo kuvuga ngo wenda uraguma aha ngaha abakiriya bahagusanga. Oya, biratandukanye. Bisaba ko uhaguruka ukava aho ukorera ukajya gushaka abakiriya. Ku ikubitiro ugomba kuvunika ushaka abakiriya. Abakiriya ubageraho, ubabwira, ukoresha ekipe yo kugufasha kugira wamamaze ibyo ukora. Ibyo ukora. Nyuma yaho wamara kubyamamaza, ukagenda ubona udufaranga duke duke duke. Umusaruro ugenda uza. Umusaruro. Buhoro buhoro. Iyo bidakunze, usubirayo kuri wa mukiriya, ukongera ukamubaza: "Se byagenze bite?" Akongera akagusubiza, ukongera ntucike intege. Ariko ku ikubitiro amafaranga urayabona, uretse ko aba ari make, ariko urayabona. Eric rero arakoze cyane, atubwiye ko ikintu cya mbere ni ukutarambirwa kandi ugahora, kuko uba wabikoze ubishaka kandi ubikunze, nturambirwe, ugahora uhatiriza. None Eric, muri make abakiriya hano ntabwo twigiye tuhabona umukiriya uza kugura ibintu kimwe kimwe. Ese abakiriya ukunda kubona hano, twabonye ibintu byinshi mukora, muri make? Abakiriya ubona ni abakiriya baza ari umwe umwe, cyangwa hari amakomende mukora kugira ngo mubashe? Bon, nk'uko nabikubwiye, ibintu dukora akenshi ni uniforme. Tudodera n'abantu bisanzwe iyo batuganye, kuko nabo turabadodera, ariko ibintu by'ama uniforme y'abanyeshuri. Ntabwo dukora by'abanyeshuri. Nk'uko mushobora kubibona, dukorera ibitaro, dukorera kampani zishinzwe umutekano, dukorera amahoteli n'amaresitora hariya, dukorera amaboucherie cyangwa tayu, bashobora kwambara ari amataburiya. Ni ukuvuga ngo biba bisaba kugenda. Abo bantu ni abantu badafite umwanya wo kuza. Wowe urabasanga. Twe turabasanga. Byiza cyane. Birashoboka ko ushobora kumara igihe, wo iyo wabasanze baguha ibyo bagukeneyeho, ukabibakorera, ukabibajyanira. Babona ari byiza bakaba babwira n'abandi. Yego. Nk'uko rero umuvandimwe wacu Eric atubwiye, yamaze kutubwira ko ibintu akora ibyo ari byo, hari imyenda y'abashinzwe umutekano, iniforume cyangwa iniforume z'abanyeshuri, abakora kwa muganga, ndakeka mwabonye ni iniforume z'abantu babasha bakora akazi ko mu rugo. Ni ibintu byinshi twamaze kubona. None rero muri make, Eric, urabona muri iki gihe cya none hari abavuga ubucuruzi bwaranze, ubucuruzi buracumbagira. Nka abavandimwe bari muri hano muri Mozambique, Abarundi, Abakongomani, ndakeka n'Abanigeriyano, ugashyiraho n'Abanyarwanda, ni iki wababwira kugira ngo babe batinyuka n'izindi bizinesi hano muri Mozambique, kugira ngo babashe kuba bazikora kandi zibashe kubabeshaho batagiye bahura n'ibindi bibazo bitandukanye? Muri make, ni izihe nama wababwira nk'abashoramari bo muri Mozambique bagenzi bawe? Ya, ni ikibazo cyiza kandi ni ikibazo buri umwe wese yakagombye kwibaza. Mu by'ukuri, aho unyuze hose bakubwira ko bizinesi zapfuye, ariko muri domaine y'ibiryo cyangwa se yagiyemo abantu benshi. Ubwo rero ntabwo bivuga ko yapfuye, ahubwo wenda yagiyemo abantu benshi, abantu benshi bagenda bayibyiganiramo. Ariko mu by'ukuri ngewe ntekereza ko ntabwo ariho hantu gusa haboneka amafaranga. Numva ko umuntu yakagombye kugerageza n'ibindi, kandi ntekereza ko muri iki gihugu hari amahirwe menshi, cyane cyane nk'urubyiruko rugishoboye kugenda, rugifite imbaraga. Wenda reka tureke abageze mu zabukuru. Mu zabukuru, ariko ku rubyiruko hari amahirwe menshi cyane ko usibye Maputo, ibindi bice biracyakeneye iterambere cyane mu ikoranabuhanga. Wenda inganda ni ikintu gisaba urushoro Kapitali nini. ihambaye, ariko mu zindi domaine, ubuhinzi, ubworozi, ICT, usanga ari ibintu bigifitemo amahirwe menshi kandi bidashobora bisaba ko uva aho uri, wamara kuva aho uri ukagera kuri terrain. Ukajya kuri terrain ukareba icyo wabafasha. Murakoze cyane rero abakurikiye Ajuda TV, tubabwira ngo mwibuke gukora subscribe, mujye muri comment mutwandikire, mukore like, share, kugira ngo mubashe gukurikira ibiganiro byacu Ajuda TV. Nk'uko rero umuvandimwe wacu yababwiye, Eric yatubwiye ngo hano muri Mozambique ntabwo ari ubucuruzi gusa twakagombye kujyamo, twakagombye no gutinyuka nk'uko nawe yatinyutse, nk'uko mwabyiboneye, akagira gute, akabasha kuba yakora bizinesi namwe mwihereye ijisho. Nawe rero aragira ati. Hano tunavuye no hano muri Maputo, tukajya no mu zindi ntara, ibi hari ibintu byinshi bigikenewe nk'uko yabitubwiye. None rero nagira ngo nsabe abadukurikiye muri aka kanya cyangwa abifuza kuba bagira gute baganira na Eric, ashobora kubabwira ahantu aherereye, noneho mukaba mwamugana kugira ngo namwe mubashe gutinyuka, kuko urugendo burya muri business ni ugufasha. Hari byinshi ushobora gutinyura umuntu aho kugira ngo ahore yitinya, ukamubwira ati: "Ariko ibi ubigenje gutya byashoboka." Tubwire rero abadukurikiye muri aka kanya, Eric, umuntu amushaka cyangwa ashaka kumenya aho akorera, nagira ngo utange ubusobanuro bwiza bw'ahantu abadukurikiye bashobora kugusanga kugira ngo ubatinyure muri business. Ya, murakoze cyane. Ntabwo ahantu dukorera nta mayobwa ahari, ni Zimpeto i Maputo. Ukigera kuri contrôle ni ahantu hazwi cyane, ni mu cyanya cy'Abashinwa, ubundi bakunze kuyita mu Bashinwa. Iyo uhageze urinjira rwose muri Zimpeto Business Center. Ndibwira ko kuri kamera bazaba bagomba kubaha amarembo neza kugira ngo rwose dufungura kuva kuwa mbere kugera kuwa gatandatu. Muba muhari? Tuba duhari anytime mwatubona, kandi tuzishimira kubabona rwose, ni karibu. Ya, tubabwira abadukurikiye, reka Eric abanza dusukumire n'akanomero kiwe, abantu wese mukurikira Juda TV mubashe kukandika ngo ni 84. Nimero ya kampani Turarega nimero ya kampani kugira ngo umuntu ashobora no kuyoboza akaza kuri telefoni, nta kibazo. Ya, nimero mwadusangaho ni 87 90084. Ya. Kugira ngo abadukurikiye bayanditse. Yego. Ya, abakurikiye Juda TV rero, tubabwira ngo ni Aimable Sibomana mugikurikiye muri aka kanya. Rero umuvandimwe wacu agiye kutwereka ahantu akorera, ibintu byose yamaze kutubwira. Niyo mpamvu amaso muyahange televiziyo yacu kugira ngo mubashe kureba ese aho uwo muntu akorera, umushinga we uburyo ushushanyije, nibyo agiye kutwereka muri aka kanya. Iyi ni imyenda y'ibitaro, amashuri, ndetse tayu cyangwa se boucherie nabo bayikoresha, ni itaburiya. Hari tugira imyenda yo mu gikoni y'abachef de cuisine, ibiri mu mabara atandukanye, hari umweru iki. Ubwo haba amaresitora ashobora kutugana nabo tukabambika. Amashuri, ibigo by'amashuri, abanyeshuri nabo ntitwabasigaje inyuma. Ariko si ibyo gusa, umuntu iyo azanye niforme y'ubwoko bwiwe yifuza nayo turayikora. Murakoze cyane rero abadukurikiye muri aka kanya, babwira ko ari Ajuda TV na Aimable Sibomana. Urabona ko rero umuvandimwe wacu yatujyanye aho akorera ibintu muri atelier yiwe, natwe twahindutse murabibona. Rero abadukurikiye, mwibuka gukanda subscribe, mujye muri comment, mujye no muri mukore no muri na share kugira ngo mubashe kujya gute, mubashe kureba ibintu twaje kwirebera hano aho umuvandimwe wacu ari. Reka rero tumuhe mikoro Eric. Rero rwose ni ukuri turatunguwe kubona umuntu w'umunyarwanda, inshuti, iyi business cyangwa uyu mushinga watekereje ni umushinga ukomeye cyane. Hano rero twahabonye imashini nyinshi, nagira ngo urebe ese iyi marike ukoresha ni bwoko ki kugira ngo ubashe kwibwira n'abantu. Twabonye ahantu bakatira ibitambaro, hari abariho badoda, ngira ngo turaza no kuha umwanya ese aba mufatanya akazi cyangwa abakozi bawe. Ni aba hano cyangwa harimo n'abanyamahanga? Ndagira ngo ubwire abadukurikiye, ese izi mashini ukoresha ni imashini bwoko ki, ni marike zihe? Muri make ubashe kugira ijambo ugeza ku badukurikiye muri aka kanya. Iya atelier tubonye twebwe biraturenze, ntabwo twakekaga ko ibi bintu hari umuntu wabasha kubishobora w'umunyarwanda. Murakoze cyane. Mu by'ukuri amamashini dukoresha ni ubwoko butandukanye bitewe n'icyo abakora. Amamashini akora bitandukanye. Hari ku bazi iby'ubudozi, hari asirifira, hari adoda, hari akata. Marike, hari inganda ziba ziyifite, indi zitayifite. Ubwo tugenda tuvanga amamashini, ntabwo dutoranya marike imwe, tugenda tuvanga. Mugenda muvanga. Njye nabonye hari imashini, ariko zose nabonye ni zidakoresha bya bindi twari tumenyereye by'umugozi, zose ni umuriro. Muri iki gihugu dukoresha iz'umuriro kugira ngo tubashe gukora ibintu byinshi icyarimwe. Arakoze rero cyane umuvandimwe wacu Eric. Nk'uko mwabibonye, ndakeka ko, ese ko nabonye izi mashini zose niko zifite abantu bazikoresha? Baboneka bitewe n'akazi gahari, ariko zose hari ubwo ziba nkeya bitewe n'akazi gahari, ariko iyo nta kazi gahari baba bari mu rugo, kaboneka bakaza. Ya, umuvandimwe wacu rero murumva ko ibintu bye biri yarabyoroganije neza. Ni ukuvuga ngo izi mashini mubona, iyo komande cyangwa akazi kamubanye kenshi, hari abo ahamagara bakaza bakazokipa cyangwa bakazikoresha. Urumva ni ibintu we yamaze gusetinga cyangwa arabyoroganiza kugira ngo abashe kuyobora akazi kiwe. None rero ikintu twakubaza, ese hano nabonye ari abantu basa nk'abajove, ni abantu bakiri batoya, nta muntu mukuru nabonyemo cyane. Aba bantu se akazi nibo bakora biriya bintu twabonye? Mbo ntabwo, urebye icyacu ni ukugira ngo dukoreshe imbaraga nshyashya, cyane ko twizera ko urubyiruko rufite imbaraga ishobora gukora kurusha abantu basheshe akanguhe. Niyo mpamvu ubu tuba turi mu mirimo yo kurangiza ibyakozwe, niyo mpamvu dukoresha urubyiruko. Arakoze cyane rero, ngo niyo mpamvu akoresha urubyiruko. Ese nta bantu b'abanyamahanga cyangwa ari Abarundi cyangwa Abanyarwanda? Kuko hano dufite amakuru menshi, kuko Abanyarwanda, hari Abanyarwanda bakora utuzi dutandukanye. Ese nta Munyarwanda cyangwa Umurundi cyangwa Umukongomani cyangwa Umunigeriyani urakugana akubwira ko nawe yaba afite impano yo kudoda kugira ngo ube wamuha akazi? Bo baraza, kandi iyo dufite akazi turakabaha, cyane ko twe ntabwo duhorana akazi. Iyo kabonetse turakorana. Aba abatayeri benshi turakorana, iyo habonetse akazi turabahamagara bakadufasha. Nta batayeri dufite bahoraho. Iyo habonetse akazi, bitewe n'ibyo umukiriya yifuza, tureba ushobora kudufasha. None aba twasanze ahangaha bo nabo ufite bahoraho? Aba si abahoraho, nabo baba baje bitewe n'akazi gahari, yego. Ubwo none wenda ni ibanga ry'akazi, ntago wabasha kuritubwira kuko ni wowe, kugira ngo n'abandi bazagire amatsiko. Urumva ko abakozi bose cyangwa twasanze ahangaha baraza bitewe n'akazi wamaze kubona, yiba ari ibijyanye n'umushahara mugahita mubirangiza, ukongera ukabona kandi. Yego. Ubona ko nta kibazo bigutera bishobora kuguteranya nabo nk'abakozi? Ntabwo bishobora kuduteranya, kubera nk'uko nabibabwiye tugitangira, iyo umuntu agitangira haba hari ibintu byinshi bimugonga. Bityo rero mu gutangira bizinesi ntabwo ushobora gutangira nanone ufite dépenses nyinshi zirimo abakozi bahoraho baza bakicara. Iyo uri gutangiza bizinesi ntabwo wahita uvuga ngo ufite akazi. Abaza ni abaza kubera ko hari akazi kabonetse. Igihe kadahari uba ugomba kuba uri kugashaka. Nabo baba bari ariko mu bindi. Bari mu bindi. Kugira ngo nawe bitagutera stress zo Cyangwa ngo biguteranye nabo. Bitaguteranya nabo udafite ayo kubahemba iki. Arakoze cyane rero Eric, umuvandimwe wacu. Ndakeka yuko abantu mukurikiye Ajuda TV mwanyuzwe bitewe n'iki, n'ibintu yatubwiye, kandi ibintu byiza, uburyo yasetinze akazi ke kiwe cyangwa uburyo yagashyize ku murongo. Nibyo rero yari atubwira ati: "Njyewe shaka akazi, akazi iyo kabonetse mpamagara abantu bakagakora." Ni ibintu byiza cyane. Ndumva rero mbere yuko tuza kuganira n'umwe mu bariho bakora hano, ndagira ngo muri make ugire nk'abantu bari muri Mozambique, inshuti zikuzi, haba mu Rwanda, haba ahantu henshi hatandukanye, kuko tuzi ko abantu bakuzi ari benshi. Ndagira ngo ugire nk'ijambo cyangwa ubagezaho, wabasuhuza ibyo, kugira ngo ubashe no kwamamaza muri make ibikorwa byawe. Ndumva ijambo rero twari kuvuga kugira ngo ubashe abakiriya bawe ari ubasha gusuhuza, nta kibazo. Ya, murakoze cyane. Intero ni ya yindi, ni uko burya akazi ntago kagombera. Ngewe inama nagira abantu, akazi kugira ngo kaboneke ntago tugomba kumva ko bigombera kuba warabyigiye. Iyo uri kumwe n'abantu basobanukiwe ibintu runaka, beza muri byo, babyize, babiminuje, akazi karakorwa. Ntabwo bigombera kuba warabyize gushora imari. Uko wabigenza kose, shaka abantu. Ikintu cyose waba ugiyemo, wenda bya bindi twavuze hanyuma muri za tekinoloji, iki wikwitinya ngo mbese ko ntabizi, ahubwo shaka abantu babizi babigufashemo. Noneho ubwo wowe icyo ukora ni ukureba ko bizakungura. Nubona bizakungura ubikore, ariko ikintu cya mbere ubitangira gake gake, nk'uko nyine ushobora kuba udakoresha abakozi bahoraho, ukaba ubahemba bagenda, nk'uko natwe tubigenza ku dufaranga dukeya, kandi ugashaka abantu babizi neza. Yego, numva nanjye ari ako kantu kandi ku mutima, numva nasangiza abantu rwose kandi kabafasha. Umuvandimwe wacu rero arakoze cyane. Ngira ngo abashoramari muri hano muri Mozambique namwe mubonereho, kugira ngo n'uwitinya ashobora kugana uyu muvandimwe wacu akaba yamuya gute, yamutinyura cyangwa akamwereka umurongo. Na Juda TV rero, mwibuke gukanda subscribe, mujye muri comment mutwandikire, mukore share, mukore na like. Eric rero, tugana ku musozo, ndagira ngo muri aka kanya twaje hano kubasura, twaje hano kugira ngo utugezeho byinshi wabashe kutugezaho, kandi twanyuzwe ku buryo abatubona murabona ko banaduhaye n'imyambaro kugira ngo murebe ko twageze muri atelier kandi igira n'amabwiriza. Ese nk'akabazo k'amatsiko, mu bijyanye n'ibyangombwa kugira ngo ubashe gutangira gukora, ariko ntabwo tuvuga ibyangombwa by'ibikoresho, ibijyanywe n'impapuro cyangwa uruhushya rwemera ko umuntu yakora atelier nk'iyi, ntabwo rwigeze rukugora? Ibyangombwa ntabwo bigorana cyane iyo ubishatse hakiri igihe. Ibyangombwa bikunze kugorana igihe wenda ubishaka wihuta, cyangwa se abayobozi bakuri hejuru, waratangiye bizinesi ntabyo ufite. Ariko iyo ubitangiye ugifite igihe, ukabitegura neza, ntabwo bigorana. Njye ntekereza ko bitangoye kubera ko urumva, kubera ko nicaye nkiga umushinga, no nagiye mbishaka Ibyangombwa gake wabihereye. gake natangiye mbifite, yego. Arakoze cyane rero Eric, atubwiye ko ibintu byose kuko yatangiye yabanje gukora inyigo y'ibintu yateganyaga gukora n'ibyangombwa bishyiramo, ntabwo byigize bimugora. Rero abadukurikiye, nizere ko namwe mutatinye. Ndumva rero muri aka kanya ngiye kuganira n'umwe mu bakora muri atelier ya Eric, kugira ngo abashe kutubwira ese aka kazi we yagatangiye ryari, ese. Kuko abenshi nabonye ari abasore, ni inkumi. Eric yatubwiye ko rimwe na rimwe ajya akoresha n'abanyamahanga, imiryango ifunguye kuri bose. Ndagira ngo rero negere umwe mu bakora hano muri Natoriye, tubashe kuganira. Abadukurikiye muri aka kanya rero murihangana kuko tugiye guhindura ururimi, tugiye kuvuga Igiportugal kugira ngo tubashe kuganira n'umuvandimwe wacu. Ndumva rero dushobora gutangira tumwibwira, tukanamusuhuza. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Como está? Tudo bem, não sei. Nós temos um canal que chama Ajuda TV. Ajuda TV é um canal que está aqui em Moçambique, que fala a língua Kinyarwanda, português. Nós estamos aqui a visitar patrão Eric, para saber qual é negócio ele faz, esse negócio, qual é a vantagem, qual é importante para povo. Nesse momento, nós chegou aqui a te ver você a cortar, essa coisa de a fazer esse trabalho. Você ainda é jovem, não é? Sim, ainda sou jovem. Ok. Esse trabalho começou quando aprender essa coisa de trabalho? Esse trabalho eu comecei a aprender com a minha mãe. Minha mãe é aquela senhora que estava ali na máquina. Ela começou a me ensinar. Começamos ainda em casa a cortar ali tecidos, a apertar um pouquinho as calças. Quando queremos apertar calças, tínhamos que pedir a ela, mas agora já conseguimos apertar as calças sozinhos. Sim, aprendi com ela. E aprender com mamã a te ensinar como é que possa cozer calça, essas coisas, não é? Agora, posso lançar uma mensagem para outro jovem? Você ainda é jovem, há de aprender muitas coisas. Posso lançar uma mensagem para outro jovem moçambicano, estrangeiro que está aqui em Moçambique? Agora, esse trabalho é importante, você pode ficar rico a coisa desse trabalho? Sim, com esse trabalho aqui nós podemos ficar rico. E além de ficar rico, com esse trabalho nós podemos ajudar mais pessoas. Por exemplo, agora estamos a trabalhar com uniforme, estamos a ajudar crianças que não têm uniforme, desenvolvemos o nosso país. Sim. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado esse jovem que trabalha aqui no Eric. Falou uma palavra muito importante. Esse trabalho ele está a fazer possa ajudar povo, a ajudar jovem moçambicano, estrangeiro que está aqui em Moçambique. Agora estamos a fazer uniforme. Esse uniforme é de uma escola, não é? Sim, é da escola. Com casas da escola, de casa rasgadas, então estamos para ajudar também. Agora, muito bom. Esse uniforme vou levar para na província, aonde ainda tem criança não usa roupas no uniforme, não é? Sim. É muito bom. Agora, nesse momento, tem quanto tempo a fazer esse trabalho? Antes mamãe te ensinar a fazer, não é? Sim. Agora, nesse momento, está a trabalhar? Sim, estou a trabalhar. Quanto tempo está a trabalhar? Aqui já tenho 2 meses. 2 meses a trabalho com o patrão Eric. Sim. Agora, antes de vir aqui trabalhar com o patrão Eric, nunca trabalhou ou fazia trabalho em casa? Trabalhava alguns biscates. Fazia um biscates. Sim. Agora, vi você a cozer essa coisa de uniforme. Agora, sabe a cozer essa roupa de mulher e meninas? Hein? Não, ainda não aprendi bem. Ainda não sabe cozer essa roupa de mulher e meninas? Você sabe de homem só? Sim, de homens. Agora, de homem sabe cozer o quê? Sei cozer calças, uniforme mesmo. Você sabe cozer calças e esse uniforme, eu estou a usar. Máscaras também. Máscaras. Ok. Agora, posso cumprimentar teus amigos que estão aí nas zonas? Cumprimentar meus amigos. Eu cumprimentar mais meus irmãos, Guto, Deni, Said também. Sim. Esse Said, por que não chama Said vira cozeiro? Tá aqui ele aqui. Said também tá aqui. Ok, muito bom. Okay, não, você cumprimentou Said, eu não vi você cumprimentar uma menina aí. Ainda é compromisso. Ainda não quero falar o nome dele? Ainda não. Você tem muito? Não tenho muito. Não, dizer o nome dele para pessoas saberem das zonas. Né? Ou você ainda não. É muito, ainda não escolheu um. Ei, vamos falar depois. Ah, ok. Vamos falar depois. Talvez tem muito menina, não é? Ah, ok. Cumprimenta esse tudo, meninas. Vamos bater lá em casa. Vamos bater lá em casa. Arakoze cyane rero umuvandimwe wacu tubabwira ko ni umwe mu bakora kwa Eric. Ni ngira ngo abakurikira iyi porogaramu mwabashe kumva ko tuganira byinshi. Yari ariho rero twariho dukoresha uburyo twanakwishima gakeya tumubwira ngo nasuhuze abantu bo muri abaturanyi be, ariko hari abatabashije gusuhuza kubera ko ari benshi ni inshuti ze kuko nababwiye ko bakiri abajene. Ndumva rero nk'uko mumaze kubyumva twaganira na benshi ariko reka twegere undi mushiki wacu nawe tuganireho iminota mikeya kugira ngo tubashe no kubareka tubahe umwanya bagire gute bakora akazi kabazinduye. Meu amigo, nós vamos agradecer para receber aqui nessa empresa é muito carimambo, é muito obrigado. Nós vamos voltar. Você que não chega em casa, não posso esquecer, entrar no telefone, escrever Ajuda TV no português, há de conseguir ver esse conversa fecha contigo. Agora você vai lançar para teus amigos, e para também saber, para muita gente, quando você sai em casa, não diz teus amigos aonde você está indo, não é? Sabe, você está indo trabalhar, não sabe o teu trabalho, não é? Agora vou saber aonde você trabalha. Vão saber através da Ajuda TV. Ah, vou saber através da Ajuda TV. Ok, nakagaruka rero ndakeka ko dushobora kugira mushiki wacu nawe tukamubaza, tukagira akaganiro gakeya kugira ngo mubashe mureba ko Eric yakoresheje icyo bita gender cyangwa yakoresheje uburinganire nk'uko mu rurimi rwacu ikinyarwanda tugikoresha. Ndumva rero dushobora kumwegera kugira ngo nawe tuganire. Olá. Boa tarde. Boa tarde, tudo bom? Tudo, e contigo? Eu também estou muito bem. Nós estamos a chegar aqui à Ajuda TV, é um canal da YouTube. Nós vem aqui para visitar essa empresa. Nós está a ver você a cozer, é um vestido bonito. Primeiro eu posso dizer a pessoas qual é o teu nome, ok? Meu nome é Cecília Atália. Cecília Atália. Agora, Cecília Atália, esse trabalho, está há quanto tempo a cozer essas roupas? Assim estou a engomar. Estou a engomar? Sim. A preparar uma saia para uma criança de 6 anos. Uma criança de 6 anos. Aham. Agora, esse é o uniforme? Sim, é o uniforme das crianças da primária. Primária. Agora, como está quase a começar as escolas, esse tem muito... Sim, estamos a preparar. Ah, tem de homem. Sim, é para meninos. Para meninas. Sim. É, estamos a preparar. Uhum. Agora, consegue ensinar a pessoa a cozer roupa aqui? Eu trabalho muito. Trabalha muito, não posso conseguir assinar, não é? Ensinar? Não, podemos ensinar sim. E também para assinar, resolve, cobra dinheiro? Não. É Mahara? Sim, é Mahara. É Mahara, não é? Ok, vamos perguntar, patrão, é Mahara, nós vamos trazer jovem para conseguir ensinar também a saber, a aprender a cozer roupa. Sim, é muito bom. Agora, posso dizer uma mensagem para menina? Eu estou a ver você ainda é jovem, é menina. Posso te dar uma mensagem a dizer moçambicanos, meninas, estrangeiros que estão aqui em Moçambique, tem muitos jovens andar, passear, não ter trabalho. Agora, esse trabalho você está a fazer, posso ajudar famílias a crescer? E posso lançar uma mensagem para saber, esse trabalho é muito bom. Convido a todas as meninas a procurarem um trabalho, não ficar em casa. Trabalhar é muito bom, não é fácil, né? Não é? Sendo jovem, mas temos que procurar um trabalho para custear Os nossos desejos, como sendo menina. Yeah, não é fácil, mas temos que se esforçar. Você ainda é menina? Sim, sou Vive em casa de? Dos pais. Casa de Vivo com os pai. meus pais, sim. Uhum. É muito bom. Tá vendo? Nós vamos dizer, a pessoa está assistir esse canal para ver uma menina assim, com essa idade, consegue trabalho. É muito bom. Ele não quer sentar em casa, saber mamã, há de servir comida para ele comer. Você está a lutar para ter um futuro, não é? Sim. Agora, aquelas meninas que está aí na tua zona, não é? Sim. Ainda está a brincar, o que é, no trabalho. Posso dizer o quê? Não é o tempo de cruzar as mãos. É tempo de levantar e procurar algo a fazer, um trabalho. Se esforçar, porque não é fácil. Se esforçar. Chamo todos. É? É muito bom, é muito bom. Essa pessoa que esse jovem que fica nas zonas a beber, você não bebe? Não bebo. Você não bebe? Não. Agora, essa pessoa que bebe, essas tuas amigas, não, às vezes não dizem, eu estou pedindo pagar é um. Pede sim, mas eu não pago. Você não consegue pagar? Agora, teu dinheiro você come sozinho? Com a família. Com a família só? Sim. Você tem namorado? Sim. Mamãe ou papai conhece esse namorado? Sim, conhece. Ok. Você te dá... Teu namorado eu posso comprar um? Não. Ele não bebe? Eu não compra bebida. Compra alguém? Compra roupa para mim, comida para lá em casa. Agora, eu estou dizendo esse teu namorado, posso comprar uma coisa para ele, não é? O sumo. Sim, posso. O refresco. Sim, posso. Ok, muito bom. Muito obrigado por essa conversa. Vamos agradecer a nossa presença, eu consegui falar conosco, nosso canal. Esse canal é Ajuda TV. Nós vamos voltar a outros dias. Agora, nesse momento, posso cumprimentar as tuas amigas, tuas famílias, à vontade. Qualquer coisa que está no teu coração é bom para pessoas, muitas pessoas, conseguir ouvir, para conseguir ajudar a família e a nós não ficar sentados, andar a fazer uma coisa de marandice fora, e a pegar coisa de donos, roubar, quando nós Deus te deu mal para trabalhar. Posso lançar uma mensagem para esses jovens meninas? Yeah. Convido a todas as meninas a se esforçarem, né? Procurar um trabalho, pararem de se prostituir para custear os seus desejos. A melhor coisa é trabalhar para custear os desejos da menina. As meninas são muito maranzas, querem perucas, querem unhas. Yeah, para custear essas coisas é preciso trabalhar. Yeah. Okay. Muito obrigado. Vamos agradecer Karimambo. Obrigada. Murakoze cyane rero nakagaruka ni Ajuda TV ni Aimable Sibomana niwe mwariho muganirira nk'ubusanzwe rero tubabwira ko dushimiye uyu muvandimwe wacu Eric akaba ariwe watumye tugera ahangaha kugira ngo abashe kutugezaho ibintu byinshi byiza mwabonye. Nakagaruka rero ni Aimable Sibomana, nimwibagirwe gukora like, comment, mukore subscribe kugira ngo mubashe kuzamubona ibintu byinshi byiza bizaba bituma namwe aho muri cyane cyane abantu mwaje gushora imari muri Mozambique cyangwa baje gushaka imibereho kugira ngo mubashe kugira ibitekerezo mugenda mwunguka n'ibyo mwaba mufite mugenda mwitinya bigaragare ko namwe mushobora kujya gutentara mukagira amahirwe yo kuba mwabitangira kugira ngo bizagire ahantu bizabageza. Barakoze rero cyane aba basore n'inkumi twavuganye. Nakagaruka na Ajuda TV ni Aimable Sibomana. Chauzinye. Uzahururu wanjye. Torne o seu dia inesquecível. Quer animar o seu evento com boa música? Escolha Gen Boy. Gen Boy faz a festa acontecer para serenatas, casamentos, batizados, homenagens, inaugurações, aniversários e muito mais. Gen Boy, a melhor opção para animar os seus convidados. Faça já a sua reserva para seu evento pelo contacto 84 77 16 420 ou 86 93 09 81 3. Gen Gen Boy faz a festa acontecer. Gen Boy, a festa já começou. Uri mami nk'abadadi wawe.